Kubera twe tuba turi babiri ngo adahari, azajya ahita aza nyine we nk'umuntu abizi ati muri party nyine amubwire nyine amusaba we abanza akoresha party, natwe timukorera nyine yamwumvise uburyo kino business yumva, sibyo? Wowe waraduha n'amafaranga? Oya, azayohereza kuri phone, ni kuri phone kuko ubundi byose bira kuri phone. Sawa. Ubwo gahunda ni iyi. Ah, meze bite? None se iragenda? Ni gake gake sha. Kubera iki se ari gake? Kubera Kandi turi gukora ipari umuntu tukamwungura amafaranga bitewe n'ayo yashaka. Ibyo bintu byanyu numvaga amaparize n'ibande yaki. Wowe niba utari kubyumva, uri kumva, uraza rero tuyigukorera ihite yunguka ibihumbi nka byesa, ntabwo ubyumva? Ukora mu iyihe kampani ikunda? Kampani nako vayo urahabona ikintu, urahabona. Nanjye niyo byanyu by'abatubuzi. Oya, bimwe byayo uri kuhabona. Cyo kugera. Ubona ko bino business hano izunguka mwana, yakora arabizunguka. Nyine nawe wayitanze, ubwo sinzi ko izunguka. Business irunguka mwana. Ndabona itangiye no Meze gute? Cyari ubukene, watandukanye n'ubukene. Dusohotse dushakashaka Uyu nguyu. amafaranga yawe. Dore n'uyu nguyu. Kera nyine gira Wariye. cyangwa nari wamyanga rero. Umukiriya atari ugakora business aya nta muntu Hagarara man, umukiriya afata. Mbere yo gukora business imeze. Wowe twipfumbata ariko ubu. Oya, mureke mureke, uyu ni umukiriya wavutabuta mu rero twe umuntu watuganye abatandukanye n'ubukene, watandukanye n'ubukene, tuba ufite ubukene. Ariko ndabona ntabizi kampani yanyu se bayita? Kampani yacu twebwe mazi ubundi twebwe bino twarabyiga. Bayita twagiye kwiga mu mahanga. Bayita tandukana n'ubutindi. Tandukana n'ubutindi ukoresheje bakorera ku Twari- muhanda. Ukoresheje. Oya, twari twaje ubundi twe twakoraga mu mujyi, twe twaje hano mu cyaro tugira ngo n'abantu bo mu cyaro tubateze imbere, ahubwo wowe ugize amahirwe. Ntacyo nimubwire, nanjye nimubwire. Kuba ari wowe muntu wa mbere udufashe kumva rero ukuntu bimeze. Urabizi nta tuzi ikintu cyose gisaba gushora. Urasaba ko ufite ibiceri bike duhera aho, ufite angahe amafaranga wumva ufite twaheraho? Ufite y'ibiceri se? Oya, ibihumbi. Ubwo rero izo desi ufite tugukubira gatatu, 600. 600 yo. 600 urumva ntabwo niba hari n'andi ufite, wongeraho amafaranga. Iyo niyo yongera. ufite yonyine. Ufite 200? Ufite yonyine angana nayo washyize ahandi. Ufite 200? 200 yonyine arajya 800 nashyira ahandi ndetse. Yabaye magana, oya, ashyize ahandi desi bwagiye ibi yajya 100 na 200. Iyo dore ukuntu 100 na bimeze. 200. Ariko Miliyoni. Miliyoni. Imibare yabaye Miliyoni myinshi. na Imibare yabaye myinshi muri ubundi uko mwarize mugire tugire turebe. Umva rero ukuntu bimeze. Kuri phone yabaha. Oya, ntari bifo, natwe ubundi dukoresha phone. Twebwe ugiye kutwohereza ibiceri. Ndabona n'imvura iguye. Oya, twe tugiye twohereza ibiceri ubikorere, hanyuma duhite tugira wohereza ibiceri mubwire ko Gira kode. 5742 147. Wohereza ibiceri baguha 200, ubwo ntabwo amafaranga utuyabona. Hangiraho igihe. Udufaranga nyine urabona tugiye gukora ipari, amakipe agiye kuba akina ubu ngubu, nubwo yo kuyatora nimugoroba. N'amasaha ntacyo yacu, amafaranga yacu. Amafaranga yacu. Reba ko yageze. Angana yagiye, ubwo nta ribi, business urabona twebwe twizeye. Ndabona n'imvura iguye mugire kuba. Oya, wowe 8:00. Igendo rero cyarangiye. 8:00, 8:00. Usanga twebwe tuba tubera hano mama. Amatara igende. Uzane n'abandi bakiriya, uzane n'abandi bakiriya. Nyaruka nyaruka, wabonye ikambi tuyariye. Yariye we. Hagati aho n'abandi baza kuriya kandi n'amafaranga buriya turayahejeje, agaruka hano tumubwira ati yaduhaye iki? Yaduhaye se? Nta kintu cyiza duhuriye. Arerekana abagabo. Abagabo n'inyandiko, icya mbere n'inyandiko. Wasanga na SMS yayifite. SMS abantu ntiwaziyandikira. Abantu baraziyandikira amaso. Ese mu gihe Abantu. Icyo ashaka dukora akazi. Ahubwo. Na wa wundi azaduhita tumuhagira. Imana yanjye kurabya. Ibyo bicitseho. Si uyu munsi byagenze bite? Nta wundi bukima wajya muri kuteka mutwe mwa. Uzaba ubu ngubu uko ngo mpicenga iminota myinshi, niyo mpamvu barimo barandaba bakabura. Wabura bacura duha. Ase mwana, ubu wubwire ku bukuru ubu naba mfite ibiceri gute nambaye inkweto? Hano uri n'ikigogo nakubonye mwana, mwihorere mwana, mwihorere akomeze yibara. Agarasha hano urambirwe wataha. Ntimugatebye mwana, ntimugatebye. Mbese uko ni ugutebya? Nari kureba igiceri. Ibi Ntabwo we ntugatebye ibyo Wabihaye biciro se? Wabihaye. Watugurije se? Ibyo ntibyatugurije se? Ese wabigenza Miliyoni zirenga 40 ku mwaka mwibaza. Nasetse rero, ngaho ni numvaga muri kunsetsa, ngaho ni mumpa amafaranga ngende naragiye. Genda rero twayaguhaye. Wancekeje nabyumvise. Genda twayaguhaye ntare. Mbese Ese mwana, uri seri? Amafaranga yawe yemeze bite? Wayahaye ibintu nde? by'amafaranga ndi kumenya. Man, ntabwo nabaye amafaranga ngo mugiye kumbetingira man. Ese twe turakumbeta ijyana n'amaboko ufite na telefone ufite cyangwa nta bwenge ufite? Ntabwo uzi kubetinga. Yamaja uyu muhungu yapapapa, uyu muhungu uraharaje wanyume Wasaga ibyo cyarose. Cyangwa wabirose sha, warosaga. Genda wongere utekereze neza. Genda uryame. Agatelefone Mwana. kanjye. Dore na phone. Umva man, ntabwo birabagwa amahoro. Dore na phone yawe. Genda mwana, genda genda ujyana uyu mushimira ahubwo mu kanya, ariko wa muhungu atazana abantu. Bazana abantu. Ndabona yatenda. Gite. Sawa. None se ko utambaye inifomu uri mu kazi? Kubera ibyo uri kurimbaza. Hano barantu nyine n'ibibonye biri ku muhanda byavuze ngo birabetinga. Eh, bakubetingi. Bambetingiye niko bavuze, ariko amafaranga batanze kuryama. Ahubwo kubetinga habamo uburyo bubiri: hari ukubona win, hari no kubona loss. Ubwo nyine wahiye, wihangana. Ntabwo nahiye, ntabwo banyetse ndi kubetinga, bambwiye ngo amafaranga ngo nayo nabahaye. Bakorera he? Dore ni hariya hirya, uraza kuhabona, bari impande y'umuhanda. Eh, uretse ndaje icyo kibazo cyanjye gikurikirane kandi ndagugize. Nyaruka nini. Bagutwaye angahe? 60. Tukuba gatanu, mbwira ayo ariyo. Mube gatanu. Eh. Ntabwo ndibuka neza, keretse ngiye mu Ayo ariyo yose, ariko ubwo ndabikora ngezeyo. Ubwo amafaranga noneho baranakungukira bitewe na business yawe bari baguha. Reka reka, nakoraga business yo kugurisha imodoka. Imodoka? Eh, nyine nyaruka tuzabivugana. Ako namwe ntimukisibye, nta mwagurisha imodoka wambaye imyenda. Aya 380. Kera tukiba ano mafaranga twari buzaguye. Ndagura indi rutiye. Iyo phone ni iyanjye ya gatatu, ukuntu yakugezeho cyane nashaka kunyura. Ntawe uzi ko ariyo dukoresha. Ntakwibasiwe nta we. Kazitegere turebe nuriya mugabo tugiye kumurabura aze dawudi mu gihe byabiciye, ariko umugoroba uranageze. Yambaye n'agashati. Baraba bose wowe. Ntacyo hano. Numve mwana, tayari ubu urakize guhura natwe. Guhura natwe ubu wakize, déjà ubu wakize guhura natwe, ubu nawe ugiye kubarirwa amamiliyoni. Mumbwire. Urabizi se? Mumbwire. Kanyama abantu bakenye. Uyu nawe ntabwo namurose. wabumva ko bakenye. Uyu nawe namurose ko nambaye agashati gatukura. Eh, afite n'akamodoka k'ubururu. N'akamodoka. Wakunda wabimbwiye. Ugiye gutunga imodoka. Ari n'uyu nubwo muri ayo ipfumbase. Ugiye ahubwo ufite angahe ngo tugubeti iki iki? Muri kumbwira ntabyo. Ntabwo uri kubyumva. Eh, agomba ntabwo uri kubyumva. Ah sha, ahubwo ndagasa. Nose deal urayikora se cyangwa ntabwo? Afande, karame karame kamera cyane bageza kwibara wari uri kujya heza rimwe na hariya urugendo rwiza, urugendo rwiza. Afande, ibintu kuba byafande ni sa afande, afande wa niwo warose niwo warose ari fande. Ubwo yarose sha, n'abantu benshi. Arose ari benshi fine. Barose n'abantu benshi barose. Uyu si ni afande, uyu ni umupolisi, uyu ni umupolisi, uyu ni umupolisi. Afande, ingambe ntigende ibyo dukorane. Nanjye mu mwanya. Waguha umwanya ntari. Nanjye mushyirireho ma. Kivuga ngo ntari wagira ari n'icyana cyiza. Icyana cyiza se? Nabyuse. Afande. Afande. Ariko mbese Ariko mbese bibaho? Abatubwe tumushyirireho. Mbese afande arambuza kunshyirira. Hano ni muri forutwete mwana, umuntu Arambuza kunshyirira ahubwo mushyiri hano, Hano ni muri forutwete, ahubwo nuko ntabwo twari bwubake. Icyo ni ikihe kirimo ise? Ikibazo no gukora consultation. Uretse gukora. Afande ni muraho. Urabazi. Eshanu.